Mwaramutse neza abo bwakeye ni mwaramutse ubwo abiriwe ubwo namwe mwiriwe ndi Uwiringiyimana Patience ndi muri Connection TV turi kureba amakuru arimo kuvugwa amakuru asohotse cyangwa se tubyutse tubona hirya no hino mu bitangazamakuru arebana n'u Rwanda by'umwihariko narebana n'icyemezo cyafashwe n'umukuru w'igihugu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda aho hari amakuru agaragaza yuko yirukanye abasirikare bakuru barimo General Major Martin Zaramba ndetse n'uwitwa Colonel Dr. Etienne Uwimana n'abandi baofisiye 19 bakuru n'abatomu n'amakuru ari kuvugwa nko duhereye hano kuri General Major Martin Zaramba bitangazamakuru ndi kugihe muri aka kanya ndi kureba inkuru bavuga yuko yavutse mu 1967 mu gace ka Mpigi mu gihugu cy'Ubugande ngaho umuryango we wari warahungiye yigeze kuba umuyobozi w'ikigo cy'ishuri rya gisirikare cya Nasho hanyuma kuri Colonel Dr. Etienne Uwimana we yari asanzwe ari umuganga ndetse yamaze n'igihe kinini navura mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe mu 2022 batwereka ko ngo yari yaragizwe umuyobozi w'ishami rishinzwe serivisi zo gucisha abantu mu cyuma mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe hanyuma rero tugarutse ku itangazo ryashyizwe hanze n'igisirikare cy'u Rwanda mu rukerera rwo kuri uyu wa gatanu rivuga ko umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yatanze kandi uburenganzira bwo kwirukana no gusesa amasezerano y'abandi basirikare 195 bafite amapeti atandukanye ntabwo higeze hatangazwa impamvu aba basirikare bakuru birukanywe gusa amategeko ya RDF Rwanda Defense Force agenda ko umuntu wese ukora ibikorwa bitesha agaciro umwuga wa gisirikare birimo ubusinzi bukabije cyangwa se ibitesha agaciro umwuga wa gisirikare ariko byatuma akurikiranwa mu nkiko za gisirikare bagatanga ingero nko gukoresha ibyo byabwenge ubujura n'ibindi ngo yirukanwa mu mpamvu zituma umusirikare yirukanwa mu gisirikare harimo amakosa akomeye yajyanye no kuba atarubahirije indangagaciro za gisirikare harimo nko kutarangwa n'indangagaciro ziranga ingabo z'u Rwanda zirimo kuba umuntu agomba kubaha inzego za gisirikare umusirikare wagaragayeho ruswa cyangwa amacakubiri amatiku kure mu duce n'ibindi nawe abashobora kwirukanwa gusesa amasezerano mu gisirikare bibaho iyo umukoresha abonye ko nta mpamvu yakomeza kuyubahiriza cyane cyane biturutse ku myitwarire idahwitse ubwo ibi babigarutsweho kubera ko haba hagaragaye nyine iyirukanwa ry'abasirikare bakomeye cyangwa se abasirikare bari babofisiye bari ku magrade ari hejuru mu gisirikare cy'u Rwanda ariko bibaye n'ubundi ubwo nkivuga ku makuru arebana n'umutekano bibaye nyuma y'indi nkuru igaruka ku kuba umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kawe n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda n'ubundi yari yahuye n'abasirikare bakuru abofisiye mu ngabo z'u Rwanda ku munsi wari wabanjirije uyu nabwo baganiraga n'abo bakuru b'igihugu amina abakuru b'ingabo abasirikare bakuru mu ngabo z'u Rwanda baganiraga ku ngingo zirebana n'umutekano amakuru arebana n'umutekano ntabwo usibye kumenya ko habayeho guhura bakaganira bakagirana ibiganiro ntiwapfa kumenya ngo baganiraga ku biki ingingo ku yindi kuko amakuru y'umutekano nyine abari amakuru y'umutekano ntabwo bavuga ngo twaganiriye ABCD ikiba kirimo nuko babahuye hanyuma abakurikirana bo bagatera metero bakareba ati uko byagenda kose ntabwo abasirikare bakuru bahura n'umugaba mukuru w'ikirenga mugaba w'ikirenga ingabo z'igihugu ngo babe baganiriye izindi nyingo zitari zirebana n'umutekano w'igihugu kuko ingabo z'igihugu icyo zishinzwe no kurinda umutekano w'igihugu n'ubusugire bwacyo ubwo urumva mu byo babaganiriye izo nizo ngingo barebaho tukanabihuza cyane cyane n'umwuka igihugu kirimo muri iki gihe bishingiye ku baturanyi bacyo abaturanyi b'igihugu cy'u Rwanda no kuvuga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni hari kesi ikomeye cyane ariko navuga y'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ukomeje kuba ikibazo ku gihugu cy'u Rwanda uyu mutwe ukaba ukorana n'ubutegetsi bwa Repubulika n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibi biri mu byo umuntu yakwibaza tukanabihuza n'amagambo aba agenda avugwa n'abategetsi b'igisirikare cyo muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo
umva ibi kandi bikagenda bihura n'ubundi nibivugwa cyangwa se bitangazwa n'igisirikare cyo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko ubu ngubu ku munsi w'ejo nibyo navugaga umuvugizi wa FRDC General Major Sylvain Kenge aganiraga n'umunyamakuru w'igisirikare n'ubundi witwa Sirietona Nzuzi Dexter bagaruka ku ngingo zitandukanye z'umutekano ni byinshi baganiriye ariko hano muri iki kiganiro yagiranye n'uyu munyamakuru agaruka ku cyo atekereza kuri M23 AFC ariko mu byo bavuga ukumva barakomeza gucomekamo igihugu cy'u Rwanda ingabo z'u Rwanda n'umugambi bafite kuri zo urumva harimo ikintu kigaruka ku kuba nabo ubwo bagira uruhare mu guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo ubwo wenda ari nka statement imwe nasoma avuga ati twebwe abasirikare b'ingabo z'igihugu bwo ni Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo twebwe abofisiye b'igisirikare cy'igihugu twebwe basuza ofisiye n'abasirikare bato ati u Rwanda n'igisirikare cyarwo bazabo bari bo ntibazahinduka uyu munsi tubayeho mu gihe gikomeye kuko ari igihe cyaranzwe n'ubushotoranyi igihugu cyacu cyagizweho n'u Rwanda urumva akabyerura no muvugizi w'igisirikare sinshidikanya na gato ku bushake bwacu no kwiyemeza kurangiza iki kibazo kuko dufite ubushobozi uburyo ntitunabuvuge kuko burahari nicyo gihe rero kuri twe kurema umwuka wo gukunda igihugu no kukirengera ibi rero nibyo yaganiraga n'uwo munyamakuru ariko kumva umuvugizi w'igisirikare cy'igihugu amentioninga cyangwa se avuga mu izina ikindi gihugu ameze nk'uri gukangurira nyine bakangurira kugira ngo bumve ko icyo gihugu ari cyo kibabujije umutekano ni ibintu ni ingingo irebana n'umutekano w'igihugu kiba kiri kuvugwa cyane reka no kwizimba kuri ibi ngibi ariko kandi sinabura kubabwira yuko nubwo ibyo biba bivugwa nk'ubu ari indi nkuru nari nsomye abango umuyobozi w'ingabo z'u Rwanda RDF mu ntara y'Iburengerazuba Major General Eugene Nkubito ahamya ko umutwe w'iterabwoba ubarizwa mu mashyamba ya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo wasize uhekuye u Rwanda nta UNFDR nta mbaraga ugifite ku buryo utanesha na batayo imwe y'ingabo z'u Rwanda RDF ibi yabigarutseho kuri uyu wa gatatu nibwo yabigarutseho ku tariki 28 aho yijeje abikorera bo mu karere ka Rubavu barimo bishimira ibyo bagezeho ko umutekano w'igihugu udadiye abasaba gukora cyane bagateza igihugu imbere ndetse bakarushaho guharanira guhindura isura y'umujyi wa Rubavu nk'akarere kunganira umujyi wa Kigali ibi bigarutseho nabyo kuyango nshimagire ko nubwo abo muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubwo FDL nabo bakorana baba bafite ibyo bari gutegura cyangwa se ibyo bapanga ariko n'umutekano wo ku ruhande rw'u Rwanda uba wizewe ndetse biba binashimangirwa n'abasirikare bakuru b'igihugu cy'u Rwanda babagenda babigarukaho muri ubwo buryo reka nsoreza ahangaha mbashimire cyane mukomeze mugire ibihe byiza murabizi ko amakuru inkuru ibiganiro ari kimwe mu byo tubagezaho mu buryo bwihuse kuri Connection TV nibyo nababwira mukomeze mu natwe rero mu makuru atandukanye mu masaha ari imbere turongera dusubire tubabwira andi makuru aza kuba agezweho nitwiringa imana patience wibuke ukanda kuri subscribe ni utari wabikora.